Nitwa Mupenzi Victor, nkaba ndi umukunzi wa APR kuva 94, nkaba mbarizwa muri Kicukiro Fan Club. Muri Kicukiro nkaba nshinzwe media n'ubukangurambaga. Ye natangiye gufana APR nkigera mu Rwanda, ko nabayeho nakinye n'umupira turi abana, ko navukiye i Burundi. I Burundi ni ahantu bakundaga ibintu by'umupira cyane. Twari dufite ikipe ya academy, habagaho pépinière, academy, junior B na A, niyo twari duhuriyemo n'abo ba Jimmy Gatete, barumuna ba Blaise Karori, bari ba Thierry. Tuje mu Rwanda, ndabyibuka Mukura yabanje gukorera hano imyitozo i Kigali, Gatete ayijyamo ko yaranzi, anjyanayo, baranshima pe. Mu gihe byari bimaze kuba byiza, Mukura isubira i Butare, babikojeje mu rugo, ababyeyi bati: "We, bya bintu twaguhungishije Burundi na hano urabigaruye." Ubwo mbura amahirwe yo kujya gukina muri Mukura gutyo, n'umukino cyanjyanye kwiga mu ntara za Kibungo kwari ukumpungisha iby'umupira. Maze kubona iby'umupira bidakunze, nakomeje gukunda APR, nkajya mu myitozo za Camp Kigali, ukagenda n'amaguru i Kanombe. Bimwe njya numva bamwe baserereza ngo APR ngo yagenderaga muri Tata, ariko wibuke ko yagenderaga muri Tata, abandi bagenda n'amaguru. Nibwo baba bashaka kubiserereza ngo mwagenderaga muri Tata, ariko bo bagendaga n'amaguru. Ni Rwanda FC ifite agakamyoneti babatsindagiragamo, ko twakoreraga hamwe imyitozo. Icyo gihe ndabyibuka, APR yari ifite hari mukuru wa coach Rudifu, uyu nguyu utoza Intare, bari bafite mukuru we witwaga Gikwerere, bamwitaga Platini. Umuntu bita Platini icyo gihe yari umuhanga, byonyine kumureba mu myitozo byatumaga umuntu adasiba imyitozo. Uwo nguwo mukuru wa Rudifu yitwaga Gikwerere, bamwitaga Platini. Hakaza Mbuyi Jean Marie, hakaza abitwaga ba Lionso Mare, nyakwigendera Jean Marie Ntagwabira, abo ba Pompidou, ba Didier Bizimana baje nyuma, ba Julien Ndagano, nabo ba Rudifu bose, abitwaga ba Kunde, ba Masudi, ba Masudi baje nyuma. Masudi baje mu bihe bimwe na ba Didier. Hari ba Eric Kocha, n'abandi basirikare. Ibyo bihe ngenda byibuka kuko twajyaga ku myitozo ukavuga ati: "Byibuze ndaza gusaba lift nze mu bakinyi iki." Ariko umuntu witwa Kocha Rudifu yari mubi cyane, aravuga ati: "Nk'aka kana, wowe iwanyu barabizi ko waje kureba imyitozo?" Akatubuza kwinjira mu modoka, ariko bikarangira atwurije ikamyo, bakatuzana bakadusiga za Sonatube. Ibyo nabyo, kuba byonyine uri uzi neza ko nujya mu myitozo uri buzane n'abakinnyi, byatumaga noneho ukunda n'ikipe cyane, noneho ukajya mu myitozo buri munsi. Ubwo bava Kanombe bajya ka Kigali, za Itexirwa hose baratubomeka, imyitozo hose tuyijyamo. Urumva ibyo bihe nibyo bihe byankundishije ikipe cyane, byonyine no kubareba abakinnyi gutya twari tukiri abana, en plus ukurira muri ziriya modoka zabo. Hari igihe bazaga no muri convoy. Wumva icyo gihe ubushobozi bwari buye, nimba ikamyo yabuze, afande waje mu myitozo, umwe wese aramukubita kuri convoy, undi amukubite kuri convoy, bakagenda bashoreranye. Ni ibyo bihe nibuka cyane byankundishije noneho ikipe kurushaho, kugeza ubwo twatangiye kujya noneho tujya tuyinayiherekeza no kuko buriya ikintu nashima, ubu intara zose z'igihugu nzizi kubera APR. Ahantu hose nageze, ubwa mbere nahagejejwe na APR, cyangwa ubwo nahagiye kubera APR. Kibuye nahageze kubera APR, Byumba nahagiye kubera APR, Gisenyi kubera APR. Urumva ko nitembera u Rwanda nagejejweho na APR. Umukino wa Lupopo, kuko Lupopo twayikubise 2-0 hano, ariko bati kimwe cyari cyamaze kujyamo. Igice cya kabiri bati igitego kimwe kukijyana muri Kongo nta sécurité. Turavuga ati: "Rero tugomba gushaka icya kabiri." Hari indirimbo rero bari abakinnyi bavuye muri Kongo bakundaga, yitwaga Obana Lewa. Turahaguruka ati: "Leo leo leo ni mambo." Kagira n'umutoza ari umusazi, barahagurutse, nawe yayikundaga kubi, nawe. Aradushusha, ashusha abakinnyi. Reba Mafisango, baratangira kundi yanimaga mu kibuga n'aba Manfred bagakoma amajeti, abafana barashaka igitego. Igitego cya kabiri ntituzi aho cyavuye, kuko ndibuka icyo gihe n'abayobozi barabibonye ko twabigizemo uruhare. Nibwo bwa mbere bari batanze indege ku bafana iherekeza abakinnyi. Nibwo bwa mbere twari turiye n'indege tujya Kinshasa kabisa, kubera ko twafannye. Icyo gihe bara Kinshasa bavuze ati: "Abafana mu Rwanda babaho." 2008, 2008, 2007 gutyo, kuko na Lupopo twageze n'i Kinshasa tuyikubitirayo 2-1. Aho niho nibukira ko gufana biryoha, ubu n'ubuyobozi bubishimira bwo ati indege y'abafana, ariko aba mbere bari abagabo ba Kicukiro, nibo ba mbere bagomba kuyijyamo, kuko babibonaga ko tujyana n'abakinnyi. Ni Kinshasa twakeneye. Wumva twari kumwe n'abantu banamenyereye ba Wiri, n'abantu bari bazanye nabo Maringara, iki byari byoroshye, bafatera n'iki umukongomani yavugira ingara nabo bagasa. Abanyarwanda bazi byose. Yari De Gaulle, yari SG, yigeze kuba perezida wa FEGWAFA, nawe yari umunyamujyi. Niba ntacyo bababesha, yibagiye ko ayoboye délégation, ati toba betayo. Urumva umuriro ukaka muri tatura, bake babaze, ariko hakaba hari n'abandi bake bari aho baza Motema Pembe, baze babona animation ukuntu turyohewe iki, nabo bakaza bakadushyigikira, kandi bakabona no mu kibuga umupira uri kuri moto moto kabisa, bavuga ati iyi kipe ntabwo yabatsindiye hamana nani irabakubita. Tuba turabakubise 2-1 iwabo na 2, numva amajya n'amaza. Ubwo niho nse mbona ko imifanire kabisa byari byiza biryoshe. Hari match, hari igitego cya mbere ntazibagirwa cyanshimishije, igitego Bokungu Njori yishyuye Rayon Sport bafunze stade z'i Kigali, twagiye gukinira i Muhanga, kuko abafana benshi ba Rayon Sport nubwo bakibonye, kuko badutsinze igitego baraserebura, bagishyira umupira kuri centre, mu gihe bagiserebura Bokungu Njori barakishyuye, kuko umupira wavuye kuri centre barawutera, barawugarura, noneho bohereza umupira iburyo. Umuntu wakinaga iburyo yari uyu munya Sierra Leone, ndibaza bamwitaga Kayimba James, niwe wari uri iburyo, yateye centre. Nta nubwo abantu benshi banibuka ko niyo, kuko bamwe bari bababaye, abandi barimo baraserebura. Urumva ni nk'amasegonda yanyuzemo umupira, kwa kundi bawushyira kuri centre bagahita bohereza imbere kugira mwese mwirukanye mu basange muri ka yabo. Rayon Sport barawugarura, bawugaruye Manfred ahita wohereza iburyo, Kayimba James nawe ntiyatinze, yahise atera centre. Bokungu Njoro rero uruhande rw'ibumoso aza yinjiramo, icyo yakoze yawuteye agaramye atawuhagaritse mu nguni yo hepfo. Abakibonye ni bake, kuko bamwe baravuga ati: "Baba we, Rayon Sport dutereye ya Muhanga kugera i Kigali n'induru." Icyo gitego sizapfa nkibagiwe, kuko Rayon Sport yishimye amasegonde. Ni kimwe mu gitego ntazapfa nibagiwe, mana yanjye. Ikindi gitego kinshimisha ni igitego cyo kuri finale CECAFA ya mbere twatwaye, Gatete atsinda Ulinzi. Igitego yakuye hariya muri centre imbere ya tribune d'honneur ku Mahoro, urahabona, yakuye umupira hari imbere ya bench, apangurura umwe, babiri, batatu, kugeza no ku muzamu. Wenda cyari igitego cya gatatu, twabatsinze 3-1, ariko uburyo igitego cyatsinzwemo nicyo cyanshimishije, nicyo gitego rero kinzamo buri gihe. Reba gukura umupira ari imbere ya tribune d'honneur, umwe, babiri, batatu, bane n'umuzamu, akubitamo ibyo bitego, mana yanjye. Igitego kindi nibuka cya Rusheshangoga yabakubise Rayon Sport ku munota wa nyuma, kimwe cy'urushinge rw'ingusho Axel yavuze gupfana sheke, umuzamu bakamutera amabuye, urugo rwe bagashaka kurusenya. Aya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 , ibyo bitego ni byinshi, ariko ibyo nibyo biza hafi cyane. Ariko icyo cya Rusheshangoga cyo n'ukuntu iminota aho yari igeze, twabonye n'umutuku, Rayon Sport turiho n'abasifuzi baturiho, ariko akagira gutya noneho bati: "N'ubundi mwatubangamiye, reka nsinde cya gitego n'umusifuzi atavuga, turumva iki gutya na gutya." Kujya utsindira muri centre. Icyo gihe ushatse kuzana impamvu, waba ufite impamvu ikomeye mu mutwe wawe. Ni icyo ngicyo, ibyo bitego bitatu nibyo biza hafi, ariko hari n'ibindi wenda umuntu yitonze yagenda yibuka. Ikintu cya mbere gituma nishimira kuba mfana APR, amateka ubwayo yonyine, kuva aho yavuye mu ishyamba ikikaza igakompeta. Tuzi amakipe menshi ya gisirikare ari aho ngaho by'amazina tu pe, murayazi. Usibye ikipe imwe yo mu Barabu niyo ya gisirikare ubona, n'iriya yo muri Angola, indi kipe ya gisirikare igerageza guhagararira igisirikare neza ni APR. Icyo ni icya mbere. Ikindi, iyi gahunda ya bafashe yo gukinisha bene gihugu, ubu urabona ko byibuze umukinnyi wa APR ugeze aho bakomoka ni ishema, kuko ni izina bari kubaka mu muryango nyarwanda, kuko abanyamahanga batwaye amafaranga menshi n'abarekonesa ni bake. Urumva aragenda kubaka iwabo iki, nubwo hano bamwe batabyumva, ariko jyewe mbiha agaciro, kuko nimba ari umwana w'umuturanyi w'inshuti, murahura mukaganira, akakubwira ati: "Ndishimye," ati nta n'ibanga ririmo. Rwabugiri aheruka kurwaza umubyeyi we, ararwara araremba, ariko twaraganiriye, arambwira ati: "Umva, ubu ndiho ndabona agaciro ko gukina muri APR." Umuntu yakubwiye gutyo harimo message nyinshi ku bwawe, nawe nk'umunyarwanda wumva biguhaye agaciro, biguhaye ishema, ukavuga ati: "Nimba umuntu yishimira ko yarokoye ubuzima bw'umubyeyi we kubera ikipe, n'Imana irabyumva, iravivura tu." Urumva icyo kintu ngiye kiranshimisha cyane. Ikindi, tugiye mu by'amateka, kuba baraharaniye APR kurwanira igihugu, tukaba twaratashye, ubu turidegembya, turishimye. Nari nibagiwe no kukubwira ko ndi mu Banyarwanda bake aho twabaga i Burundi nafanaga ikipe yambara umukara n'umweru, Inter. Ubundi Abanyarwanda bose yari Vital'O. Numva ngewe rero n'amata yabyaye amavuta, agwira no mu Rwanda nkabona APR nambara n'umukara n'umweru, nta nicyo nanakurikiye. Ibyo nabyo biri mu bintu byampaye ishema kugeza n'ubu ngubu, nkavuga ni twaratashye, ubu turi fiers kuba turi Abanyarwanda. Ntabwo ari bya bindi twakinaga muri ayo match ya académie z'i Burundi, bakatubwira ko twavaga mu Ngagara, ngo nabo bo Bukotanyi. Icyo gihe intambara zari zikaze, bumva ngo za Kagitumba, ngo na butoto wa Kagitumba, ariko bakavuga bati: "Nta mbaraga bugira, ariko buza umupira," kuko twatsindaga bine, bitanu, bitandatu. Ibyo rero niba barabitwitiriraga, tukaba twagarutse mu gihugu, tukaba tukibigenderaho, turi kuri fiers y'abo bantu, bakaba noneho bari gukina batsinda noneho mu kibuga, atari intambara y'amasasu iki. Intambara yo kubaka igihugu barayishoboye, ubu igihugu cyateye imbere, ubu turidegembya, ikoranabuhanga, iki byose. None ubu ngubu hari ikintu ndi kureba kiri muri APR abantu badaha agaciro, cyo kuzamura urwego rw'abana b'Abanyarwanda, ariko urebye imishinga irimo, bashaka kuzamura académie ijye ku rwego, icyo kintu njye kiranshimisha cyane, kuko abantu ntabwo babibona. Nimba bavuga, nimbona ni ibivugwa ngo agiye kuza direction technique ishaka kuza guhera hasi, kuko tutabeshanye, uko APR académie yatangiye n'uko nguko bimeze, umusaruro si kimwe, kuko twabonye hazamuka abakinnyi umunani, icyenda, ukabona Yannick ari hariya, ukabona muri défense hari ba Rwatubyaye, ba Maxime, ukabona ko ni ikipe yo mu Mavubi n'iki barimo. Icyo rero nimba bagiye kukizamura, kukishyiramo imbaraga, noneho tukajya tubona hazamuka bane, batanu baza kurwanira umwanya wa mbere mu kibuga, nk'uko twabonaga Yannick yaza agasunika ba Migi, ukabona Rwatubyaye araje, ariko ebana muragongana mpaka, ukabona Mubumbyi ararakubita, ukabona ba Maxime hariya. Erega n'ubu abantu ntibibagire uko ba Omari Rwabugira, Omari bazamukiye muri ya académie iriya 2009. Ibyo rero nimba bashaka kuzamura noneho urwego rurenge aho. Buri muntu wese yari akwiye kuhatekereza, akahatindaho, kuko icyo nzi cyo, ubu imyumvire muri ekipe yarahindutse. Urabona ko ubu ngubu ntabwo ari bya bindi byo gukora ikintu kugira ngo gikorwe, ahubwo ubu ngubu ikintu kirakorerwa ku mwanya wacyo. Turagura umukinnyi ku mwanya ukenewe, ntabwo ari bya bindi byo kuza kurunda. Dukeneye umutoza ugezweho uri kuri top model. Ibyo byose ni ibikwereka umurongo, ejo hazaza ni heza kurusha. Iyi kipe dufite, corona yaratwiciye, singiye kubesha. Urebye rythme yari iriho, ubushake, kuko tutabeshanye, iyi kipe dufite ubu, ikintu cyayiranze, yaranzwe na esprit ya APR, ya esprit ikipe yari yaratakaje. Niyo mpamvu nakubwira ngo ni corona yaratwiciye, kuko ubu ngubu ibi bavuga, birirwa bavuga ngo ni bande bazatugeza mu matsinda. Amatsinda ntagezwamo n'amazina. Ah. Esprit de combativité iri hari mu ikipe, ubushake burahari, staff technique iri ku rwego rurenze akarere kose, eh? Nimba ari amazina, Bayern ntiba yaratsinze Barcelona ibitego 8, kuko Barcelona irusha amazina Bayern. Ariko gutegura, Bayern urabona ko ni ekipe kurusha ko ari ama individualité. None ubu ngubu APR ubu ngubu ni ikipe. Urabona système yose ije barayapurika. Byatangiye abantu bavuga bati: "Ah, baraterera udupasi tw'inyuma, udupasi twinshi tudafite icyo tumaze." Ariko uyu uganira hano bazi umupira bavuga ati: "Ekipe yashakaga intsinzi kandi ari ukubaka, ntabwo ari kujya kwishora yatake kandi abakinnyi bataramenya guhagarara muri système ashaka." Kugira rero nawe batamwataka, arabima umupira nibamuha icyuho, Ariko ubona ko umukino ku wundi, umukino ku wundi, ibitego bizamuka bitatu, bine, iki. Urumva, reba shampiyona yahagaze dusigaje imikino 7, ariko dufite ibitego 40 na bingahe? Nyibutse, 44. Twigeze kumaza saison hafi 4 APR isoza match zose 30 ifite ibitego 44. Urumva ko déjà nibwo bwa mbere turangije saison APR ariyo top scorer, yari watsinze ibitego byinshi, kandi nayo ntiyarangiye. Ibyo nabyo byibuke. Ariko buri gihe twazaga turi ku mwanya wa gatatu, za Polisi zituri imbere, Rayon Sport buri gihe rero yatsinze ibitego byinshi. Ubu noneho akarusho, ibitego bike twatsinzwe, ibitego byinshi twatsinze, kandi ntabyo kuvuga ngo turagendera ku ma individualité. No kuri iyi nusu yicaranye ibitego yatsinze kandi ari umubenceri. Mwumva bikwereka ko ekipe irakora nka ekipe. Niyo mpamvu mvuga ni corona yaratwiciye, uko abakinnyi bari batangiye kumva système y'umutoza, bakina imyuka, bagasagurira n'uwo bahuye. Urumva rero niyo mpamvu nkubwira ni dufite ikipe nziza iturutira ziriya zose zabayeho, kuko ziriya nta système de jeu, baratsindaga ukabona ni imbaraga, ni imyuka, ni ama individualité. Ariko ubu ngubu APR nubwo yatsindwa, nubwo yanganya, uravuga ati: "Twari twakinye." Umutoza Adil, iriya ni impano twabonye kabisa, ari ku rwego rurenze akarere. Urebye esprit kwanza ye, uburyo hari ikintu yashyize mu bakinnyi cyo kumva ko ikipe ibaruta no kubumvisha ko abafana ari ikintu gikomeye. Hari link yashyize hagati y'abakinnyi n'abafana. Iki rero gituma n'umukinnyi nawe ubwe atirara, avuga ati: "Ekipe irampemba neza, ubuyobozi buri kuri gahunda, ariko n'umufana ndi inyuma. Uriya mufana nimubabaza bizagenda gute?" Iki kintu ni ikintu cyaburaga mu bakinnyi bacu. Yumvaga ati: "Ah, twatsindwa, twatsinda, salaire irahari, nasinye contrat." Yumvaga ko ntiharizi n'uri kuri benshi ntacyo byabaga bimubwiye. Ariko ubu urabona ko bari mu ntambara, bazi icyo bashaka. Bimwe by'umurengwe nta birimo muri APR. Nicyo kintu cyatwiciraga ikipe, bari bafite ikintu cy'umurengwe cyabishe, yumva ko nimba nsinye birarangiye. Ariko ubu hari ikintu umutoza yazanye mu ikipe cya esprit de combativité, cyo guharanira izina rya APR, kubumvisha uburemere bw'ijambo APR. Bariya abayobozi, bariya abafana, uzarebe buri gihe ababereka ati: "Reba abafana, reba abafana." Ko n'abakinnyi bo mu biganiro bati sha, ati: "Pression yo gutekereza agaciro kanyu, agaciro k'abayobozi," ati: "Tuzavunikira mu kibuga." Nicyo kintu hanini. Naho ibyo gutoza byo mu kibuga, niyo uganire na tuganira n'abatoza benshi hano batangiye bavuga ati: "Ah, ure ni kawaida, buriya bupasi bwo gusubiza inyuma iki." Ariko baravuga ati: "Uriya munyagwa ni mubi, atakwima umupira, arora kwiga aho gupfumurira." Uza ari ibitego dusigaye dutsinda, ni ibitego biteguye, ntabwo ari bya bindi piga twende corner turatsinda tegura nibarangara unyuzemo. Wabonye igitego twakubise Polisi, bahengetse Claude iburyo, ariko arinjiramo hagati, comeka muri espace vide, Dani arangiriza muri. Ni ibintu ubona ko ibintu biba byateguwe. Ubwo uricara n'umutoza akakubwira ati: "Nyamara mwabonye umutoza." Ni ibitego biteguye, ntabwo ari bya bindi bya bahawura, kuko umuntu wamurushije imyuka cyangwa wamuteje igihunga, ariko urumva ni igitego kirateguye. Nimba bibunaniranye iburyo, baranyura ibumoso, baragaruka hagati. Avuga ati: "Tuvuye kuri système ya 3-5-2, tugiye kuri 4-3-3, tugiye kuri 4-2-3-1." We arapanga, avuga ati: "Iyi kipe ikomeye hagati, ndayima umupira anyuze ku ruhande." Urabona ni ibintu bisomeka, ku buryo nawe iyo wicaye mu kibuga uravuga ati: "Twakinye kabisa." À part yo gutsinda, yewe buriya gutsinda Rayon Sport ejo bundi 2-0 ntabwo byanshimishije nk'umupira twakinye hagati mu kibuga tutanuzuye. Hamwe uhura n'umuriro akavuga ati: "Mwabera muradutsinze muturusha, mwaturushije nta rwitwazo, ntaki, ikibuga mwakijagajaga, mwari mutuzuye." Ibyo byose ni iki? Ni umutoza. Message ku buyobozi bwa APR rwose, icya mbere cyo ndashima pe, utashima yaba afite ikindi kibazo, kuko iyi kipe dufite ni ikipe iradadiye, iradadiye kabisa. Noneho staff batuzaniye, navuga ati coup de chapeau kabisa, kuko urabona ko ni level iriho igezweho. Urabona ko ni umupira ugezweho w'imyuka, wo kwiruka, mouvement samba, urabona ko barabishoboye. Pressing, barakubita pressing ikipe ukabona ko, sinzi, ni ibintu ubona ko ni urundi rwego batugejejeho. Ikintu gusa nakwisabira ubuyobozi, uko bakomeza bategura ikipe, bategure baguke, kuko kujya mu matsinda ya Champions League si ibintu byoroshye. Bakeneye inama nyinshi, abajyanama benshi, bakeneye kumenya imitegurire yo kugeramo. Ibyo byose bagomba kubimenya, bakatugeragereza. Hari ukuntu ubuyobozi APR imbere twajyaga gusohoka bagakodesha indege, noneho abafana bafite ubushobozi bakishyura make kurusha uko bari kwishura, bari kwiyishyurira ubwabo. Ekipe yakodesheje, abafite ubushobozi nabo ni muzi mugure imyanya isigaye. Icyo kintu ubuyobozi bugitekerezeho, kuko nubwo twabaga turi bake cyangwa ikundi, buka icyo gihe cya Rupopo, abakinnyi ubwabo niyo batsindaga babaza ati: "Hariya hicaye agakundi kacu." Hari morale ibihari, nubwo baba bari mu myitozo ya nyuma bakatubona hariya byitwa ko bari hanze, hari icyo byabongeraga. N'ubu ngubu bazabitekerezeho, ku buryo Rwanda ya nta hantu itagera, kandi abafana ba APR barishoboye. Barebe uburyo bazajya na biriya byo gukora ama escale bivuna ama ekipe, bajye bakodesha ikipe ibajyane, none n'abafana imyanya isigaye bayishure. Babigerageze rimwe, n'ibyanga babihagarika, bavuga ati: "Dore twabikoze byabananiye, ubu rero tuzajya tugenda nk'ibisanzwe." Icyo nicyo kintu cya mbere nabasaba. Naho ibindi byo bari mu murongo mwiza pe, bari mu murongo mwiza, ikipe bafatireho. Gusa Imana idufashe imyitozo igaruke vuba, naho ubundi dufite ikipe nziza kabisa. Abakinnyi nabasabaga ko hari esprit iyi shampiyona ihagaze bariho. Hari ukuntu mwajyaga mu kibuga mushaka kwerekana ko muri supérieur ya ikipe yose muhuye. Ndifuza ko mwafatiraho ngo mukarenzaho. Ubu ngubu mugiye gukina compétition mpuzamahanga, harageze ko noneho izo kipe zo hanze nazo muzereka ko Abanyarwanda dushoboye, ko iyo wateguwe neza nta kidashoboka, kandi murashoboye, muracyari jeune. Mufatireho discipline mu rugo. Buriya hanze y'ikibuga biri mu byica abakinnyi, mu byica carrière y'abakinnyi. Ibyo murabizi kuturusha, ntago nababwira byinshi, murabizi kuturusha. Mugeze mu rwego rwo kwiyexposa hanze mu rwego mpuzamahanga, mwerekane ko mushoboye, kuko murashoboye. Mwatweretse ko hano mu rugo mushoboye, bigezaho noneho ko n'amahanga muyereka ko mushoboye. Ikintu cya mbere mugomba gushyiramo muri mwebwe, mugomba kumenya ko mu rugo nta gutakaza, hanze tujya gushaka draw, byose birashoboka. Ku rwego muriho, imbaraga murazifite, support murayifite, ubuyobozi murabufite, abatoza beza barahari, abafana turahari, murahemberwa igihe, nta yegere yegere, nta birarane nk'ibiri ahandi. Harageze ko noneho amahanga abamenya, noneho mukigurisha. Ubu urwego muriho, muri ku rwego mpuzamahanga, urwego mu Rwanda mwararurenze. Nicyo nababwira. Ubutumwa ku bafana: saison irangiye mwarigaragaje pe. Nabo abandi bavuga ngo nibo ba mbere mu gihugu, tugiye kurebera kuri saison ishize, nabo babitekerezaho kabiri mbere yo kuvuga ko aribo ba mbere mu gihugu, kuko ku Mahoro byaragaragaye, i Muhanga byaragaragaye, Nyagatare baravuga ati kugeza n'ubu nibwo bwa mbere babonye stade yuzuye kuriya, i Huye ibyahabereye n'ubu barakira, baravuga ati twajyaga tuvuga ngo CHAN niyo yujuje stade, ati ariko APR iratwemeje. I Cyangugu badufungiyeho umukino, already hari abamaze kugerayo. Ibyo nibyo bigenda bikwereka ko bitonde iyo ikipe imeze neza. Nabo abandi batemeraga, bizara abafana benshi bakivuga ati "Ikipe ni y'Abanyarwanda", ariko bose batangiye kuvuga bati umupira turi kureba mu kibuga, ati umupira nabo abanyamakuru batajyaga bemera bavuga ati Kanyarwanda, nabo basigaye bavuga ati APR muyitondere. Ati buri muntu wese ubu yari afite amatsiko yo kureba APR mu kibuga. Bafana rero, nimuze noneho saison y'ubutaha, nitugira Imana iki cyorezo kikagenda, twigaragaze nk'uko ikipe ubu ikipe imaze kuturenga. Umupira iri irakina no ku rundi rwego, ikeneye support yacu, abayobozi bakeneye support yacu. Nibitari ibi, nibabona ko twagarutse, kuko ndahamya ko abafana ba APR bagarutse, n'ibingibi birirwa bavuga ngo za Rayon Sport iki, baceceka, kuko APR dufite abafana pe. Nabibonye i saison nimba Muhanga ipfuka, wari uri Nyagatare dutsinda Sunrise 4, kugira ngo umuntu azaze agere Kayonza ari intambara kurenga iriya rond-point ya Kayonza. Warabibonye Muhanga y'ama étage buzuye bapfutse. Ibyo n'umurera aravuga ati nyamara cya gikipe gifite abafana, nubwo nkuko basajyaga bavuga ati cya gikipe gisigaye gikina, byarangiye bavuze ati cya gikipe gifite abafana. Kandi bariya babonye nta nubwo ari kimwe cya gatatu cyabo cy'abafana ba APR.